Cyane cyane twibanze nka hano mu Rwanda, murabizi, ni gake cyane umukobwa cyangwa se igitsina gore yikura hasi muri iyi industry ya muzika, ugasanga ageze nko kuri ruriya rwego Marina yari agezeho muri iriya minsi, nubwo wenda ubu tutavuga ko ariko bikimeze, ariko n'ubundi hari inkomoko yabyo. Zamuye. Uriya ntabwo tumubara nk'umuntu uri muri industry ya muzika kubera ko Tumubara hehe rero? Turabizi ko uko nawe arabitangaza ko ari umukobwa wicuruza. Mutandukanye n'abantu bari gukora umuziki bashaka kwamamara ku rwego mpuzamahanga, ariko batabinyujije mu buryo bwo kwicuruza cyangwa se kudandaza imibiri yabo ya. Ushatse kuvuga ngo Jackie ni indaya? Nibyo. Agahungu kakoranye na ba buri kantu na ba buri nguni. Ya Jackie ntabwo twakwemeza ko yivanye hasi. Oya, ariko nawe arabyemeza ko ari we wizamuye. Uriya ntabwo tumubara nk'umuntu uri muri industry ya muzika kubera ko Tumubara hehe rero? Ntabwo natinya kubica ku ruhande. Turabizi ko uko nawe arabitangaza ko ari umukobwa wicuruza. Mutandukanye n'abantu bari gukora umuziki bashaka kwamamara ku rwego mpuzamahanga, ariko batabinyujije mu buryo bwo kwicuruza cyangwa se kudandaza imibiri yabo ya. Ushatse kuvuga ngo Jackie ni indaya? Nibyo. Alright, wowe kuba Jackie avuze ngo Jackie ni umuntu wikorera, harya ngo basigaye babita indangamirwa. Yeah, maybe. Ni indangamirwa mu cyubahiro cyabo. Alright, yego, nyuma yo gukora indirimbo zigeze kuri 3 urangije uravuga ati reka nkorane n'undi muzigo na Marina. Icyo gitekerezo cyaje gite? Ya, narabitekereje kubera ko namubonaga hafi n'ubundi, ahuye nawe mu buryo bunyoroheye, ndamuganiriza, mubwira igitekerezo mfite, mubwira ko mfite indirimbo, muhaho verse arumva arayikunda, musabye ko twakurabrayitinga cyangwa se Yansupportinga tukayikorana nkanjye wenda ukizamuka, arabyemera, tuyijyana muri studio, turarecordinga ya. Aha, ibyo byose bimaze kuba rero, nibwo watangiye uvuga ati: "Reka njye muri nkore umuziki, ibi nimara kubitunganya, ibintu bigenze neza, nzahita nsohora umuziki, bose bahite bagira iki, babibona." Ya Neo P, ugiye kutubwira rero, ese indirimbo waba warakoze ni izihe ndirimbo, ni zingahe? Ese kuri channel yawe cyangwa se channel ya industry bimeze bite, bihagaze bite? Uratubwira. Ya, mfite indirimbo enye. Ubwo niyo mfitanye na Marina ndi kuyishyiramo. Hari iyitwa Mpaka, hakaba iyitwa Saye na Ndiseriye ya. Ese waduha verse kugira ngo n'abakurikiranye Buganza TV bakomeze badukurikirane, bavuga ati: "Ese uyu muhanzi arabasha cyangwa ntabwo abasha? Ese indirimbo muteganya gusohora imeze ite?" Nyine uratubwira. Ya, kambayeho verse wenda mfite muri Saye. Ah, mfite cash, ufite nyash, mfite vibe, mfite dakiyo, uzaze ngukubitire izo uzazicaginge, mbabarira wimbanira, aba ex narakatiye, nabonye ari wowe unyura, ndashaka kwisanyura, sinakunze ukuntu bigenza, uburiye kwa Mufasa, umanukira kwa Segwedi, ubu none ni answer guitar ya. Ah, Neo P, biratanga, it's amazing. So iyi mpano yawe iri amazing. So uratubwira se, kuki wahisemo gukora iyi ndirimbo? Yari igamije iki? Ese ni nde mwari mugamije kugira ngo muyicyuye? Ese ni true story cyangwa se ni, sinzi uburyo ino mirongo mwayanditse? Ya, ngira ngo nk'uko wagiye yumvamo, nubwo ntakubwiye inyikirizo yayo, iravuga ngo saye nono, saye nono. Ese saye no, saye no, nyine ni true story. Ah, wenda abantu bajya mu bintu by'inkundo barabibona cyane. Hari ibintu byaje byo kuba nta muntu ngo ugira umukunzi umwe. Ya, byabayeho, wenda ntabwo ari kuri njye, ni ku nshuti yanjye byabayeho. Yari afite, ni umuntu twiganye, yari afite umukunzi, ariko akajya ahora amucenga. Rimwe ugasanga ari kwa mugenzi we, ubundi yagiye ku wundi mutipe, ubundi yagiye ku wundi mutipe. Ya, tukibaza ati: "Se why, kubera iki ibi bintu?" Nibwo nicaye mbitekerezaho, mbibwira undi mugenzi wanjye bita Pi, musaba ko twayandikaho. Ya, birangira igitekerezo namuhaye tugikozemo indirimbo. Ah, n'abantu bagiye bayakira neza bitewe n'uko isa n'irimo isomo, kubera nk'uko wabyumvise, saye no, niba we warigeze gukina udukino tw'abana, hari aho umuntu yajyaga kwihisha, undi akamubaza ngo saye, waba utarisha neza ukamubwira ngo no. Naho byakomoje, bifite aho bihuriranye cyane n'uwo mukobwa mushuti wa mugenzi wanjye. Nawe yari umuntu ufatafata, uyu munsi ari hano, mu kanya ari kwa nuza, mu kanya ari kwa nuza, ukabona ni ibintu bicanganye. Nyine duhitamo kumubwira ngo atange agatego. Ya, ese tugarutse inyuma gatonya ku ndirimbo cyangwa se indirimbo muteganya gusohora we na Marina, Marina, iyo ndirimbo ubutumwa ifite bumeze bute, kugira ngo tuyikumbuze wenda n'abafana bacu cyangwa se abafana banyu bashobora kuba bayikurikira bakavuga ati: "Iyi ndirimbo reka tuyitegerezanye amatsiko"? Ese imeze ite? Ese iteganya gusohoka vuba cyangwa ni ibintu bikiri muri project? Ya, duteganya kuyisohora vuba, ariko by'umwihariko n'ubundi nayo ifite aho ihuriye n'izi nkundo z'iyi minsi, aho uba usanga nk'umuntu mukundana abonye udufaranga se dufite intambwe tumugejejeho, akaguhunga, akakwereka ko mutaziranye, nyuma nawe ukaza kugira aho uronkera, bikaba ngombwa ko akugarukira. Yakugarukira, nawe ukamubwira ngo ntabwo ukiri uwanjye, wabonye uducash untera ko inyuma, nanjye nshakira ahandi, none nanjye nararonse cyangwa se nanjye nagize icyo mbona ya. Ya, dusoza, ni ubuhe butumwa wagira nk'urubyiruko ruba rufite impano ariko rwitinya kuba rwasohora umuziki cyangwa se rwagana mu bijyanye na muzika? Ubivugaho iki? Ya, ikintu naha. Inama naho urubyiruko rwitinya rufite impano, ntabwo ari byiza. Bitinyuke. Nanjye ntabwo nari nzi ko Marina yampa collabo, ariko gutinyuka nkagenda nkamwegera, nkamuganiriza, nkamwereka igitekerezo, nkanamuha vibe verse ku mirongo yanjye, akayishimira, akanyemerera. Rero n'abo bafite impano, bazi kwandika, bazi no kuririmba, ya begera abantu cyane nk'ahantu bakore ibintu by'ibitaramo se, babagane, babafashe, bajye babaha akanya nabo baririmbe, biyereke abandi. Bizabamotiva, kubera ko hari igihe wiyerekanye neza ugahita ubona umuntu ugutera inkunga, akagusupportinga, nawe ukagera aho ugera. Niba atari ibanga, turabizi ko Marina aba muri label ya The Mane, kandi turabizi ko kugira ngo umuntu abe abarizwa muri label, kuba yatanga collabo bica mu nzira nyinshi cyane. Ese wowe waba waratanze amafaranga n'iki kugira ngo ubashe kuba wahuza na Marina? Cyangwa se ni uko mwese muturuka mu gice cya Buganza, niyo mpamvu mwaba mwarahuye mugahuza? Ya, ni support yampaye, nta kindi kiguzi yanciye. Ya, ni support, by the way. Respect kuri Marina, ubushake n'umurava aba yakoze kugira ngo abashe gutanga collabo nk'iyo ni bake babishobora. Abenshi iyo yamaze kubafata atangira kwirya ku wundi, bigatuma impano zikiri handi hasi cyangwa se zikiri mu nzira, cyangwa se aba upcoming, bigatuma batabasha kuba bagaragara muri industry ya muzika. Rero turababwira ngo nakagaruka, turababwira ngo twari turi kumwe nande? Na Niyo P. Tubabwira ngo mukore subscribe, mukore share, kugira ngo dukomeze tubahe ibiganiro bigiye bitandukanye, tubazane n'abandi batumirwa bagiye batandukanye, abahanzi. Muri uno mwaka dufite akazi kenshi cyane. Tubabwira ngo ciao ciao, hasta la vista.